naho neza abana umunezero mwinshi kongera guhura namwe. Twaraburanye kubera covid nyine ubu ngubu ntago mukiza ku rusengero, ariko nubwo mutaza ku rusengero twebwe turabazirikana. Twebwe nk'abarimu banyu iteka turabasengera kugira ngo ibintu bizongere bikunde, twongere duhure muri bazima. Nizere ko muri bazima, nizere ko bamwe basubiye ku ishuri, nizere ko bamwe batsinze, mumeze neza ari amahoro. Uyu muvugani Teacher Jean Paul turaziranye, ba Princess ndabibuka, ba Kiana ndabibuka, ba Friend ndabibuka, n'abandi benshi b'inshuti zanjye murabizi ko ndi inshuti yanyu kandi namwe muri inshuti yanyu. Tugiye gufatanya gusenga rero. Uyu munsi tugiye kwigana indi nkuru. Murabizi ko turimo twiga inkuru ya Dawidi, tugiye kwigana indi nkuru nziza nayo ifite ahantu ihuriye n'aya nkuru mwize ku cyumweru na Teacher Pass. Ndabizi muri buze kwiryoherwa, mutega amatwi nirangira muze kubaza ababyeyi ibibazo, mukorane n'ababyeyi bazayibumvisha nico kuri YouTube, bazayibumvisha none nkuko mujye muri bu bitente kuri YouTube nayo muzayumva kandi abizi muzayikunda cyane. Rero reka dusengane, niturangiza turibuze kwigana. Munkurikire mutega amatwi ntagira kantu kabacika. Murabizi ko nimutugaruka ku rusengero nkuko kuri twajyaga tubahemba kari ibintu byiza mwakoze, twabaha amarushanwa yo gusoma Bibiliya, twabaha amarushanwa yo gusubira ibintu twize, nabwo tuzabahemba. Twari babwiye kandi tuzabikora, sibyo? Reka dufatanye gusenga. Ushimwe Mana ko urukundo wadukunze tukiri abanyabyaha, ukunze n'abana batoya. Abana batura dukunda, abana bato waravuze ngo niba gusange. Kandi ubwo turi kwiga inkuru ya Dawidi nawe yabaye umwana, arakura agera haba umwami. Nubwo yanyuze mu bibazo byinshi, ariko warakomeje uramukunda, warakomeje uramuyobora, ugendana nawe ndetse yishimira kuba umwana wawe. Rero natwe ubwo tugiye kwiga inkuru ya Dawidi, uze kutuyobora, uze kutwigishiriza muri iyi nkuru umugambi wari ufite igihe waturemaga, uze kutwigishiriza muri iyi nkuru ko watanze Yesu kugira ngo mu bwami bwe azime ingoma, azagume ku umwami natwe tumwumvire. Reka ubwami bwawe bukomeze kuganza mu bana, mu itorero ndetse no mu rubyiruko. Izina ryawe ryubahwe, natwe abana dukomeze guhabwa umugisha ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Tumaze gusenga, ubu noneho tugiye kunyura mu nkuru yacu. Muribuka ko mu cyumweru cyashize mwize ukuntu Dawidi yashatse kubaka urusengero. Simwabyize, ariko si ibyo byonyine. N'icyakibanjirize mw'iyi nkuru ya Dawidi ukuntu Sawuli yashakaga kumwica, Dawidi agahunga, akihisha, akajya mu mashyamba, akajya kwihisha Sawuli ashaka kumwica. Ndabizi ko iyo nkuru yabababaje, nanjye ntabwo byanshimishije. Sawuli arashaka kwica Dawidi, ariko aninzi n'inshuro nyinshi Dawidi yabonaga ukuntu yakwica Sawuli, ariko Dawidi ntamwice. Ntabwo yashaka kumwica kuko yari ategereje umugambi w'Imana. Tico bigi byari bigishije ndabyibuka. Hari n'indi nkuru mama Anje yabigishije, ababwira ukuntu Imana yatoranyije Dawidi. Imana ikamukura mu bavandimwe be, aragiye intama, imukurayo, aragiye intama, iramuzana, bamwimikisha amavuta, bamusukaho amavuta. Imana avuga ngo n'uyu nguyu Imana yahisemo. Twabonye urugendo runini rwa Dawidi akiri umwana, ukuntu yishe Goliyati, agafata akabuye akazunguza po, Goliyati kinini kitura hasi. Iyo nkuru twarayibonye. Hari n'izindi nkuru nyinshi twabonye ku nkuru ya Dawidi. Uyu munsi rero tugiye kuvuga kuri Dawidi uwo nguwo wageze aho ngaho akaba umwami, bakamutoranya, bakamusukaho amavuta, akica Goliyati. Sawuli agashaka kumwica ariko bikanga, akajya mwihisha. Ariko hari n'igihe Dawidi yabonaga ukuntu yakwica Sawuli ariko ntamwice, angiza akamwihorera. Uwo rero n'uyu munsi tugiye kwigaho. Uyu munsi n'icyo tugiye kwigaho ni ukuntu yakoze icyaha. Murakizi kwa kuntu nyine mujye mubabaza ababyeyi banyu, kwa kuntu mujye mubarakaza, mugakora ibintu ntibibashimishe. Na Dawidi yakoze ibintu byashimisha Imana. Mujye mukora ibintu bikabaza ababyeyi banyu. Ndabizi mujye mubikora, mujye muri gisukari ababyeyi batabaye uburenganzira, mujye mukora ibintu ababyeyi babwira ibintu nimubyubahirize mukabarakaza. Na Dawidi rero yakoze ibintu nubwo Imana yamukundaga ntibyashimisha Imana, ariko arahindukira, aragaruka, asaba Imana imbabazi. Asabye Imana imbabazi, Imana iramubabarira. Ariko nawe yakoze ibintu bitashimishije Imana. Niyo mpamvu nshaka ko mwumva mugatega amatwi. Dawidi abasirikare bose bagiye,
bagiye kurwana. Dawidi yigumira mu rugo. Yagumye mu rugo, abona umudamu wambaye ubusa. Agati uyu bamuzanire. Shabara mumuzanire. Umudamu w'abandi. Umudamu w'abandi baramuzana, umudamu w'abandi bamuzanye amugira uwe. Maze yicisha umugabo we. Umugabo we baramwica. Umugabo w'uwo mudamu baramwica. Yitwaga Uriya. Umugore we rero witwaga Mukawuriya. Dawidi aramugumana. Amugumanye, Imana irabimenya. Imana birayibabaza. Ituma umuhanuzi witwaga Natani. Natani araza abwira Dawidi ati ibintu wakoze ntabwo byashimishije Imana. Ntabwo byashimishije Imana pe, kuko Imana byayibabaje. Dawidi Imana imbabarire. Dawidi atangira kwitekerezaho. Atekereza ukuntu byagenze. Atekereza icyaha yakoze. Yarazi ko yabikoze Imana itamubonye, ariko nta hantu wahisha Imana. Nubwo Imana ibitagaragara gutya, nubwo mama watakubona, Imana ibikubona. Dawidi amenye ko Imana yamubonye. Amenye ko nabyo bindi yakoze, atwara umugore w'abandi, akicisha umugabo we, Imana yamubonye. Ariko Imana kubera ko Imana yacu igira imbabazi, Imana yacu nayo ni umubyeyi. Imana yacu nayo iramubabarira. Maze kumubabarira, mwakira. Dawidi akomeza kuba umwana mu rugo. Umwana mu rugo kandi yari umwana. Mwumva ukuntu bitangaje. Umwami agakora ikosa, aho kugira ngo Imana igere gute, aho kugira ngo Imana imwice ikamubabarira. Ariko yari yakoze ikosa bituma Imana itanezerwa. Atwara umugore w'abandi, umugabo we baramwishe. Imana yabimubwiye, avuga ati Dawidi ibi wakoze ni ibiki? Ngo n'uwo muhanuzi Natani yaje agera kwa Dawidi. Dawidi ibi wakoze ni ibiki? Watwaye umugore w'abandi, amucira umugani ati umuntu afite intama nyinshi yabona agize abashyitsi akareka za ntama ze akajya gutwara intama y'umuturanyi. Ari wowe Dawidi wabakoze neza ni ubuhe? Dawidi ati umuntu atwaye intama y'umuturanyi ngewe mumenye. Kandi ni Dawidi. Dawidi yari umwana, ariko ararenga aragenda atwara umugore w'abandi. Ntibyashimishije Imana rero. Ibyo bitashimishije Imana, ariko Dawidi yamenye ko yakoze amakosa, asaba Imana imbabazi. Amaze gusaba Imana imbabazi, Imana iramubabarira. Ariko ntabwo yarazi ko Imana yamubonye. Imana yacu rero irababarira. Imana yacu nubwo tujye dukora ibintu ntibishimishe Imana yacu, ariko Imana yacu irababarira. Imana yacu igira urukundo. Imana yacu iyo uciye bugufi ukamenya ko icyo wakoze kitashimishije Imana ukayegera, irakubabarira. Kandi urukundo rwayo turubonera muri Kristo. Muzi ukuntu yabigenje? Yatanze Kristo Yesu. Yatanze Kristo Yesu kugira ngo abantu bose bazi Kristo nibamenya ko ari abanyabyaha bagasaba Kristo imbabazi, azababarira. Kandi Kristo nababarira bazaba ubuzima bw'iteka, ntabwo bazapfa. Muzi ukuntu byari bimeze? Dawidi yabaye umwami, igihe cye kirarangira arapfa. Ariko mu rubyaro rwa mu muryango wo kwa Dawidi, Imana yamusezeranyije ko mu muryango wo kwa Dawidi hazavamo umwami. Kandi uwo mwami uwo ntabwo azapfa. Umwami azakomeza ategeke. Uwo nguwo niwe Yesu rero. Uwo niwe tuvuga ubabarira abantu ibyaha byabo. None se mwabana mutekereza ko hari undi wari kubabarira Dawidi? Ntawe. Dawidi yakoze ibintu bibi byarakaje n'Imana. Ni niyo mpamvu yamutumyeho umuhanuzi Natani. Imutuma umuhanuzi Natani ngo genda umbwire Dawidi ngo biriya bintu wakoze ntabwo byigeze binshimisha. Dawidi abyumvisha arababara ati Imana yambonye. Imana yambonye. Amenye ko Imana yamubonye. Amenye ko Imana yamubonye, asaba Imana imbabazi. Imana iramubabarira. Imbabazi z'Imana rwose iyo usabye Imana imbabazi, Imana iraziguha waciye bugufi.
Dawidi abwira Natani ati nacumiye ku Uwiteka. Natani abwira Dawidi ati nuko kuko wacumiye ku Uwiteka, ariko kumenye kuko wakoze icyaha Uwiteka gukuyeho icyaha cyawe nturi bupfe. Izo nizo mbabazi Uwiteka yamugiriye, kuko Dawidi yamenye neza ko kuko Imana yamubonye ngo nacumiye ku Uwiteka. Namwe mujya mucumura, namwe mujya mukora ibintu bitari byiza, ariko mukijijisha kubera ko nta bantu bababonye. Abana bahuye na Yesu agahindura ubuzima bwabo, ntabwo batinya ba mama babo, batinya Imana, batinya Uwiteka. Kubera ko Uwiteka n'ahantu abamama batabona cyangwa abapapa batabona n'abatica batabona, Uwiteka babareba. Byakabaye rero byiza mujye mumenya ko mwebwe kubera ko mwahuye na Yesu kandi Yesu areba ahantu hose, mutakagombye gutinya ababyeyi, ahubwo mukavuga ngo twebwe turi abana b'Imana, mukitoza kubo nk'abana b'Imana. Sibyo abana? Muri inkuru yacu twabonyemo abantu bangahe? Batatu. Ndagira ngo mbibutse neza. Twabonyemo Natani, twabonyemo Dawidi, tubonamo n'umugore wa Uriya ndetse na Uriya. Ubwo ni abantu bane, ntabwo ari batatu. Mwabonye ko Dawidi yafashe umugore w'abandi akamugira uwe. Ibyo twari twabibonye. Ikindi byatumye umuhanuzi Natani amubwira ngo Imana yakubabariye, ariko umwana uzavuka, kubera ko uwo mudamu w'abandi wamuteye inda, umwana uzavuka ntabwo azabaho, azapfa. Dawidi ntabwo byamushimishije, ariko byarabaye. Ariko tukazirikana ko umuhanuzi Natani yamubwiye ko Imana imubabariye. Imana yaramubabariye, ariko wa mwana uzavuka azapfa. Rero turimo turasoza inkuru yacu. Murabona ko icyaha kigira ingaruka. Murebe ukuntu Dawidi Imana yafashije ikamutoranya akiri umwana, ikamuhitamo, ikamusukaho amavuta, akaza agatsinda Goliyati, akaza abantu bakamuririmba, akaba umuntu uzwi n'abantu bose. Agezeho atwara umugore w'abandi. Mu gutwara umugore w'abandi birangira ubusabane bwe n'Imana bugize ikibazo. Ibyo biri mu byatumye umuhanuzi Natani amubwira ngo umwana wawe wabyaranye n'uriya mugore ntabwo azabaho, ariko wowe Imana yakubabarira. Imana iramubabarira. Nibuka uwo Dawidi ni nawe wa wundi Imana yaragize umwami. Imana imugira umwami, ariko arayihemukira. Ariko kubera ko Imana igira imbabazi, kubera ko Imana ibara buri wese wihannye by'ukuri, bikamukora ku mutima akamenya icyaha yakoze, ibyaha yari yakoze byose byo kwicisha umugore w'uriya mugabo, yo gutwara umugore w'abandi, byose Imana yimubabariye. Namwe rero nk'abana ngiye kubabwira inkuru nziza. Muzi ko namwe Imana yababariye uko mungana gutyo. Waba ufite imyaka 3, waba ufite imyaka 4, waba ufite imyaka 10, waba ufite imyaka 9, ko umeze kose Imana yakubabarira. Imana ihora iteze ibiganza, yiteguye kubabarira abantu bose bayisabye imbabazi by'ukuri. Na Dawidi yamenye ko akoze icyaha, ngo Mana umbabarire. Maze gusaba Imana imbabazi, nubwo umwana we yapfuye, ariko Imana yaramubabariye. Imana yamubabariye gute? Yamwe ngo icyaha ukoze ndakubarira, wowe ntabwo uri bupfe. Niko Imana yamubwiye. Dusoza rero iyi nkuru yacu, ndagira ngo mutekereze kuri ibi bibazo. Ese ni ukubera iki Dawidi yasabye Imana imbabazi? Aho umwanya mwe mutekereza ni kubera iki Dawidi yasabye Imana imbabazi? Fred cyangwa King, hari icyo mwansubiza? Ubwo ndabizi mwe murabiganira aho ngaho. Impamvu Dawidi yasabye Imana imbabazi nuko yari yacumuye. Yari yakoze iki? Yari yacumuye cyangwa yakoze icyaha? Ese yakoze ikihe cyaha? Umwanya mwe mutekereza neza. Yakoze ikihe cyaha? Yarakoze ikihe cyaha? Yari yafashe umugabo witwa Uriya, aramwicisha, atuma bamwica, atwara n'umugore we. Ese muzi ikintu cyabaye? Icyo Imana yamuhanishije Dawidi? Icyo Imana yahanishije Dawidi ni ikihe?
icyo Imana yahishe Dawidi ni iki? Imana yabwiye Dawidi ko umwana azabyara n'uwo mudamu atazabaho, azapfa, ariko imugirira imbabazi. Imana iramubabarira ngo wowe ntabwo uzapfa. Dawidi aravuga ngo naracumuye. Bituma Imana ibona ko Dawidi ashaka gusaba imbabazi. Dusoza rero tumaze iminsi twiga inkuru za Dawidi nyinshi. Ko yatangiye ari umwana mutoya, aragira intama, ava mu ntama, baraza baramwimika, bamusukaho amavuta, aba umwami, bamwimuka ko azaba umwami, baramuvuga, barabivuga, barabihamya. Ariko Dawidi ntiyashaka guhita aba umwami ako kanya. Icyo gihe rero kwica Sawuli, ariko ntiyamwica. Twabibonye mu nkuru zatambutse n'abarimu batandukanye. Noneho uyu munsi Dawidi yabaye umwami, nawe Imana yamubabariye. Imana yamubabariye iki? Aho yari yakoze icyaha. Dawidi nawe yakoze icyaha, Imana yamubabariye. Nonga abantu bakomeye, babami bakomeye, bambara amakanzu, bambara n'ibigofero bakomeye, nabo bakora ibyaha nkuko abana bato nabo bakora ibyaha. Ariko abo bose Imana irababarira. Dusoze inkuru yacu, hari umurongo twarihaye yo gufata mu mutwe. Twawusangaga muri Samweli wa kangahe? Ibice 16 umurongo wa 7. Twabonye ko avuga ngo iki? Kuko Uwiteka atareba nkuko abantu bareba, ngo abantu bareba ibigaragara inyuma, ngo ariko Uwiteka akareba mu mutima. Uwiteka yarebye mu mutima wande wa Dawidi, abona ko Dawidi yaciye bugufi, yasabye Imana imbabazi. Imana iramubabarira. Imana imaze kumubabarira niko kumubwira ngo nubwo imubabariye we ntabwo azapfa, ariko umwana we azapfa. Ariko imbabazi z'Uwiteka yarazibonye. Izo mbabazi rero Imana yakomeje kuzitugirira igihe yanatangaga umwana wayo Kristo, kugira ngo abantu bose bazizera Kristo izo mbabazi bazazibona. Namwe abana n'ababyeyi banyu batari bizera Kristo, abantu bose ku isi batari bizera Kristo, izo mbabazi z'Uwiteka zarabazi. Ngo abazizera izo mbabazi, urwo rukundo rwazanye Kristo no kubabarira abantu bose ibyaha, kugira ngo bazabyizera bakamwizera, bazabona ubugingo buhoraho. Ngo ubugingo buhoraho bwose niyo bapfa, ku munsi Yesu azabonekeraho, ku munsi Yesu azagaruka, abo bantu bazasa nawe. Rero ndagira ngo dufatanye gusenga munatekereza ko nubwo mujya mukora ibyaha, hari Imana yiteguye kubakira, hari Imana iteze ibiganza ivuga ngo namwe ndashaka kugira ngo mumyeke imitima yanyu, kuko Imana itareba nkuko abantu bareba. Abantu bashobora kutakubona, ariko Imana ikakubona. Nkuko Dawidi yarazi ko nta muntu wamubonye, ariko Imana yamubonye. Ariko Imana imaze kumwereka ko yamubonye, Dawidi asaba imbabazi. Mwebwe ni mukarindira ko Imana ibavumbura. Musa nk'abayishe, oya ntimukishe Imana, ahubwo mujye muza imbere y'Imana, kuko Imana ni Data. Imana iradukunda, Imana ihora idutegera amaboko ngo itwakire kuko turi abana bayo. Kandi umugisha ukomeye yaduhaye Kristo, kugira ngo abantu bazamwizere bazabona izo mbabazi zayo. Abazizera Kristo bazabona imbabazi z'Imana zidashira. Tugiye gufatanya gusenga, dusenga dutekereza ko urukundo rw'Imana ari rwo rwatumye duha Yesu. Natwe nk'abana turebye urugendo Dawidi yanyuzemo akiri umwana, Imana ikamutoranya, bakamusukaho amavuta, agatsinda Goliyati, akarwana intambara nyinshi akazitsinda. Imana ikagereka agashaka kubaka urusengero, Imana ikavuga ngo ntabwo uzubaka urusengero zubakwa n'umuhungu wawe Salomo. Tukaba tugeze kuri iyi nkuru ya nyuma, aho Dawidi yari yakoze icyaha, ariko Imana ikamubabarira. Ahangaha tugomba gusenga tuvuga ngo Mana, natwe urukundo rwawe werekanye muri Yesu Kristo, natwe turarukeneye. Warakoze Yesu, warakoze kudukunda, warakoze ko twebwe ibyaha byacu nta wundi wari kuzabipfira, ariko waraje kugira ngo natwe abana batoya nitukwizera, nitumenya kuri muratureba, nitumenya kuri maso kuri twebwe, uzaduha imbabazi. Imbabazi zawe nizo dukeneye, imbabazi zawe nizo twiringiye, kugira ngo ubuzima bwacu bwa none n'ubuzaza buzayoborwe nawe. Komeza kutuyobora, komeze kutwishurira, tumenye urukundo rwawe, dukure
dusa nawe, tuvuge nkawe, dutekereze nkawe, tubeho nkawe, tudatinya ababyeyi bacu, kuko uri umubyeyi wacu, uradukunda. Tujye duhuza imbere yawe tunezerewe. Komeze kubana natwe, komeze kubana n'abarimu bacu, komeze kubana n'ababyeyi bacu, udutsindire icyorezo, tuzongere guhura n'abarimu bacu ndetse n'abacuti bacu ku rusengero ari amahoro. Tubisabye Imana ku Yesu Kristo umwami wacu. Amen.